Hello guys, uyu munsi muri iyi video mfite hano nifashishije CapCut ngiye kukwereka uburyo ushobora guhindura ibara ry'imyambaro wambaye ukoresheje CapCut. Urugero nk'iyi video mfitemo hano, urugero ni inkina, urabona ko uno muntu yambaye uno mupira usa gutya. Ariko urabona ko wahise uhinduka ugahindura ibara. Reka rero natwe turebe uburyo twabigenza twifashishije application ya CapCut. Nuhango application ya CapCut na application ikora ama video. Nigeze kuba nakora video y'uburyo bayikoresha bakora ama video. Uramutse utarayibonye cyangwa se utazi uburyo bayikoresha, ndagushyirira link muri description ujyemo ubashe kureba video nakoze kera y'uburyo berekana bakora cyangwa se bakoresha application ya CapCut. Ushobora kwibaza ngo iboneka he? Rero iboneka hano hatandukanye, ushobora kuboneka muri Play Store. Abafite Android murabizi ko ariho dukuraza application. Ujya muri Play Store ukandikamo CapCut imeze gutya. Uwango hani muri Play Store. Uramutse ufite iPhone nabwo rero muri Play Store nabwo ushobora kuba wayibona. Uzakora iki rero? Uzaza muri CapCut. Nuza muri CapCut uza hano kuri new project. Noneho nuza kuri new project uzaza ushyiremo video yawe wemeze, ubundi utegereze ko video igeramo. Video rero ushobora guhitamo resho hano. Resho no kuvuga ngo ni nka dimension video ibifite. Video itambitseho kuri YouTube ni 16:9 niyo resho ya YouTube ya video itambitse. Ni ukuvuga ngo rero uyu mupira murabona ko sinzi niba ari umutuku cyangwa ukiri no barasinzi ryariyo, ariko nshobora kuba rino bara narihindura nkashyiramo irindi shaka, wenda ukagira ngo yahinduye umupira ahubwo. Kandi nugwa ngo umupira atigeze awuhindura, ukora iki rero? Uraza ukore ku iyo video. Nugwa ngo uraza ugakora, iyo ukore urabona kwaza akantu kakantu k'umweru gakikije iyo video. Uzahita uwiziramo hano hasi rero, hano mwoto tuntu turi hano hasi, uze ugende ugere ahantu handitse ngo adjust. Nugera ahantu handitse adjust, uzaza mwoto tuntu twa adjusting, uzaza uge ahantu handitse ngo HSR. HSR uzahakora, urabona ko harimo amabara atandukanye. Hano harimo amabara atandukanye rero, ushobora kuba wakora mu ibara ushaka, ariko wenda dukoresha umutuku. Nuba ngo ushobora kujya handitse hu, niba ari hu sinzi, ukaba wakongera ukageza mu ijana. No hano muri saturation ukongera, no muri lightness ukaba wakongera. Urabona ko byari byenze kuba umutuku. Urabona nabwo umanuye muri saturation ugashyira nko muri mayinazi ijana, urabona ko umupira nabwo wahinduye ibara uri kujya gusa na shokora. Hano rero muri HSL niba ndi kubisoma neza niho bikorerwa. Reka wenda dukoresha rino bara rya hano hirya, rino turebe uburyo biri buhinduke. Dufate wenda nk'ihu tushyire muri, nidushyira mu ijana urabona ko ryabara ryahise rihinduka kumwe na berekaga video nkitangira. Urabona ko ibara ryahindutse uko umupira wasaga, ntago ariko ugisa. Twongere no kuri saturation, urabona ko ihitukiye cyane. Lightness wenda twashyiramo nabwo, urabona ko umupira wahindutse. Nitwemeza rero, urabona ko video wenda tuyongeremo reka tuyongeremo iyo twashyizemo ni iyi ngiyi.
nuguvuga ngo urabona ko umupira wahindutse ibara mbere wasagute nguko uko umupira wasaga urabona ko rero nawe washutinze aka video kawe ufite agapira gasukundi kuntu ushobora kuba wabihindura kugira ngo wambaye kandi gapira reka dukoresha kandi ka video wenda kundi muntu wambaye nk'icyatsi turebe uzaza muri new project nuza muri new project turashyiramo uno mukobwa wambaye ubururu nubundi dukore kuri video ndukora kuri video tuzaza tujye kuri adjust hano hasi nkuko nabibabwiye tuje muri HSR dukore mu bururu ni dukora mu bururu urabona ko ninshyira muri hu nkamanura irabicyatsi tubyihure gutyo wenda tushyize muri lightness tukayigabanya urabona ko ni icyatsi kijimye nakongera hano ni icyatsi kimeze ukuntu nagarura gutya urabona nshobora guhita nguhindura nabwo ubururu bumeze ukuntu shyize wenda mu mutuku urabona ko nabwo hari ukundi kuntu bigenze eka wenda dushyire nko mu cyatsi nidushyira mu cyatsi tukongera urabona ko wenda bidahinduka ariko ubururu wabonye ko aribwo biri gukunda neza ubona nitumanura harabicyatsi muri hu twashyize mu bururu tukamanura mayinazi 100 irahinduka icyatsi nushyira muri lightness birahita bihinduka icyatsi kijimye aka kantu rero no kuvuga ngo nawe ushobora kuba wagakoresha rwose muri video editing urabona ko ni ibintu bitagoye nawe ushobora kuba wagakoresha ukaba wareba result gashobora kuba kaguhereza muri application yawe ya CapCut ndakeka rero ino video yagushimishije niba ushaka update nyinshi zijyanye n'uburyo editinga muri CapCut cyo nagushishikariza no gukora subscribe kuri YouTube channel kuko nzajya ngenda nkugezaho ibintu byinshi bijyanye no buryo bakora video muri CapCut ubwo rero nizere ko video yagushimishije tubonane muri video ndi kugutegurira ikurikira.